Nsabiwa vugisha ukuri, Konsa ukundana na Nyamba. ubuze Andre izo n'iminsi network utabisubiza. izo Mami, network izo buretse gato, network buretse gato kandi amazi nkiremo gutera. Ngaho bansubirize. Babajije ikibazo kibaza guca ngo urukumva wera we. Ndi gukumva sha. Barabajije ngo mbese nsabi ukundana na Nyamba. Wababwira kandi ndabona nimegereje ngo babwire. This is like akonsabi Nyambo murakunda era gusa vipi nsa piafa vipi we aze wadu tie live nzi nana mabwira iki aho muri konga igoma turagute ngo bitutsungwa ari muri kongo sisha tabi turakwemera noneho akantu kibihwera were niko kanyica ndakurahi ntahora live Muhozi Fred kari okay kode ngiyo irapininze abarashiraho mushireho kandi ku umuntu araje arashiraho niko n'umugisha gura sinzi ukuntu nabibabwira ariko namwe abantu basanzwe bamenyereye gutanga barabizi nsabi wo mu majyaruguru u Rwanda asigaye ajya kuri space warai ntere nsabi ndasaba muzanyinishe nk'umunsi umwe mvuga igiswahili ariko gakondo mba kwandika okay. J Van ndagusuhuje mwana wanjye n'umukiriya namushuhuje Muhozi na J Van ndabasuhuje ndabasuhuje cyane nsabiwa vugisha ukuri ukundana na Nyamba ubuze izo n'utubisubize mami izo n'utubisubize buretse gato kandi amazi nkiremo gutera ngaho bansubirize babajije ikibazo kibaza guca ngo urukumva wera we ndi gukumva sha barabajije ngo mbese nsabi ukundana na Nyamba wababwira kandi ndabona nimegereje ngo babwire this is like wera, wera. like the one yeah. These guys man where yeah. The love is you know sabi telefone yawe iri kubihindura mu cyongereza kibi vuga neza ikinyarwanda where the love is Nyambo nagari we uri kubikora ni telefone yawe uri kubizana bimeze nabi nakwishimiye ndakwakiriye kuri iyi live welcome welcome ladies and gentlemen Mr. Mitutu on the live now he is on the live it has been a long time without seeing me to two on the live but now the different time is live me to two and time you got them burn them bro Kazungu ka boss. Kazungu ka boss. Welcome. Bombo karatina de. Bombo karatina de. None se abantu tikise man. Wa wamaze kumenya
Nitsutsu na zongere kukwiba ka wa mutwaye eh nyana yimbwa nyamirambo nako zongera kunyiba hari ikintu nshaka kuvuga no kuri live ira Princess, come here, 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 come Tugabanye ubusazi nitsi ngo gabanye ubusazi abafana banje batangiye kukunenga ari gukira kandi uri mushasha nkuraho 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 nano ubusazi nano akakure wakibgaho ahubwo umuntu umukuremo eh waya waya arakomeye cyane dore nundi mitsutsu dukunda ubusazi bwawe shiraho nimero ya ngo shiraho nimero ya ngo bandemere era were gusa shiraho nimero bakuremere ire ivuze ni ya score dage turakuzi sha bashira kuri iyi code niba code ipininze mushireho za yo gareka nkore kene editinge eh usigaye bi editingira se mamae ne ndi ko una nte yahagapongo ubungiye ku editinga jo eza nzaba ubusinzi bukabije eh sinzi bukabije kabisa bantu banje bafana bansabi so taiza se ane ni jere ane iba jije ukuru je kweditinga umva se bro yo what is the fucking zit guys arum despra wa mamagaye nimugoroba arambwira duhurire kuri earpods earpods bro earpods bro nagiye nagiye bro umva nagiye ngeze kuri earpods bro nari ndi mu modoka ya Benz limousine papa kakure wakibwa uza nkubwire musa yo nagiye ndi muri Benz ya danje bro nifunze bukwazi nari kubisa amagabo vero nagahindukije ndi kuvuga ngiye kubonana n'umudesipara twatumaze amezi umunani tuvugana umusa akajya nantamo akantamo akantamo bro ejo bundi kuri what the fuck man kuri zinga ni kuri seva hante ni kuri zi ndumva ari kuri reduze reduze bro yamaye 70 wakwihangana ugakoresha ikinyarwanda reduze ni kuri 12 kandi ni kuri 12 bro kuri 14 kunda cyane nkunda ibyo mukora ndi hano tagisi abandi ba cyane tagisi nari ngiri kugutera story wakino ariko mwana wanjye komeza untere story komeza
Ewe biragoranye. Bo. Bamwe byanga zana abandi. Live ni inzu y'ikontoroyi. Lucien yaranye ubutumwa. Habari. Message. Naze kuje mu mwijima mwa. Ese nta hari wowe ubikoze. Ndi gukomeza kandi mu nzira gutanira n'amatara hagabona. Sekomera. Komera cyane. Nenda aho nanjye. Ceceka dore ndi kuvugana na Nsabe. Muraherukana? Ntabwo muherukana. Shami. Bitabo. Yigize nabi. Ari kwigaragambya. Ari kwigaragambya agashaka imikanda. Ari kuja kwishurira. Aha. Yari ari mu makaye ngo none ngo barayamwatse. Meze bite mwene muje? Mwene mushinyi. Ere mujinya sha. Ako. Haya ya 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 ya. Wa. Utwegeje. Eh. Abantu bashaka gukina filime ubabwiye iki? Abantu bashaka gukina filime. Eh. Ntaho bazi industry yazo zana. Uya babwire no nzima mukino. Barabure. Kari wowe utugaragiye se ahubwo wagira ibyo bagirira. Bice bwabukwe bwarangiye gute na ese ndashyiraho diaspora ariko nana ukunda diaspora kubi mana yanjye cya none niba bigirira gushaka abanyarwanda si kasanganwe nabo ubwo ugiye kubimuhora umudiyasipora pora ushaka na requesting tumuzanire nana aranabikundiraga buriya none yayayayayayaya niko na bijiyo bija ntagarara bundi pe Jobija saronora inaharira. Uri kumubona? Papi. Auri. Shami have. Bibi. Niko. Yo. Ah, i Kigali se shango hari ikimwa. Ko nje byanyobeye i Musanze. Niwe nawe kuyobereye Musanze. Uzi ingamba niriwe ndafata. Wambabarira. Agasubira. Ngira izo ngamba nanje ndebe niba ndazigendera hinahara. Uzi ko byarangiye nanzuye ko ngomba kuba umwana. Niko. Yewe. Yo. Ya mu kimotari nabonye abamotari b'i Kigali bazi gukorera amafaranga kurusha b'i Musanze. Nje mu kimo. Oya. Muri rusange byarangiye niyemeje kongera kuba uruhinja. Kuba uruhinja? Kabisa. Kabisa. Ubwo ubyo uzaje uragushyira mu ngobyi akaguheka ninde eriyo fotografi andika 0 7 8 4 1 8 0 7 8 4 1 8 aba uyohereze kuri WhatsApp nzahita nyibona komeza ni umuntu ngo wakoze logo
yagukoreye rogo yakoze rogo je bija mu bijo bija va ni konta yo wa ushaka kwisubirira buhinja ashahuze ndagukundira mwa aha nanje bikunze ko nanje nahaje ni banabiguraga nabigura wa mugabo we aho uraga byoje byaraba ya zero karindwi umunani karindwi karindwi cumi na rimwe umunani umunani zero karindwi umunani karindwi karindwi kane cumi na rimwe umunani umunani Aziza bika nikoza yo mbaga mu rusagara hajya inde njyewe ngo mbaga mu rusagara ndubaga mu rusagara na uri kureba iyo ntuzi yo SMS mbaga mu rusagara ndamwemera kubi naramufollowinze naramubuze ariko niko nana uri kuntesha agaciro wowe uri questinga ukadikanyunga kongera guteza akavuyo ubundi se waba uri muri Texas nuteza akavuyo abaki abo ba diaspora biwe kandi ndi na wari diaspora done sa shaki ndi kwifotoza haya ya ndaranyubutwegegeri yari yogoshekeje none nta mugabo ubaga mubisha nana ohereza request yawe abantu benshi baragushaka ari aba diaspora nk'icyenda bakumbajije niko sensa yo nayo nshaka nanje kuza i Kigali nko ukabura uri kuntera ubwo biragenda bite ngwino hari abantu hari n'ibintu ubwo nuhagera uzavuga icyuje kandi wowe uri kumbwira ngo uri kubihisasabi turi umufana wawe nimukiriye yego yego turagukundaga cyane uri kumva dutuye muri Canada turagukundaga niba mutuye muri Canada mumbwire noneho ya nimero nyivuga ya nimero yavuga kuyivuga kiragukunda cyane nsabi kabisa kabisa murakoze cyane dore ndaranye ubutumwa ndaranye ubutumwa ni wowe ukomere dore we ndaranye mesaje zikarinda ubutumwa niwonda ubutumwa ndaranye SMS turagukundaga turi muri Canada ariko turagukunda mukoreshe wadirimiti wadirimiti reka tujye niko babaye bahigamye barahigamye ubwo neto ubu se neto akayabora irasayira inzira bafite ibyo barimo ariko rero ntari nibagirwa ubu se ndi rayivura abakiriya ntibagwiriye
Bari kugwira. Ikoko. Uyu sindiwe. Niwe mbonye. Shira gukora usuru wa dadje. Kugwegereza ngo baba bari. Mara niwe da.